Yes, habaye iki muri Kayonza? Ubwo rega nabwo ndavuga urugero rumwe mu ngero igihumbi nazibaha, ariko reka duhere kuri urwo ngurwo. Your Excellency, muri Kayonza habaye ikibazo cy'ubuyobozi butita ku baturage, kutamenya ibibazo bafite, ariko no kudakorana, kutumvikana hagati y'abayobozi. Bituma rero bapfa iki hagati yabo? Icyo batumvikanaho ni iki? Nuko n'ibyo bagabana baba bibye ni iki? Ni abayobozi batavugana, navuga ko ari imico mibi yo kudakorana, bigatuma n'ibyo bashinzwe gukurikirana mu kwita ku bibazo by'abaturage nabyo bidindira, abaturage bakabura uwo batabaza kandi abayobozi bahari. Nyuma byaje kugenda gute? Cyavuyemo nuko abaturage kubera kuburira icyizere abo bayobozi bageze aho bitabaza abahisi n'abagenzi, by'umwihariko ku bibazo by'amapfa yari yatewe n'izuba ryinshi. Izuba se uwo muyobozi yari gutanga izuba? Ntabwo ari byo. Ndavuga yakoraga byaje kubaviramo uko byaje kuba n'iki? Yes sir, bifite aho bihuriye kubera yuko ubusanzwe abaturage bagaragaje ko bafite ikibazo ko bashonje, leta ifite uburyo yabagoboka, ariko icyo gihe kubera ko abayobozi bari bahugiye mu kutumvikana ntabwo babashe kubikurikirana. Bari bahugiye mu ko bo batari bashonje, bo ntibari bashonje ga nicyo kibazo. Yes sir. Ntibumva babaganyira bashonje. Ntabwo ari kutavugana nuko nabwo abayobozi ku nzego zitandukanye iyo mitekerereze yo guhindura ibintu no guhinduka, ariko ukagumana intego nyazo ufite, hari ubwo tutabyumva neza cyangwa tutabyumva kimwe, ariko nanone iteka hari uburyo mu muryango nk'uyu dukwiye kuba dukoresha kugira ngo ibyo byose bishobore kubonerwa umuti, bigire umurongo bikurikiza. Ndetse rimwe na rimwe niyo mpamvu buri gihe imyaka 5, 10, 20 hagenda haboneka abo bigora kujyana n'ihame rya RPF rituyobora, irimo ibindi bice, bakagenda batakara mu nzira. Ibyo biriho, byarabaye, bizaba, ariko RPF igomba gukomeza gutera nk'uko ikwiriye kubitera muri iriya si igenda ihinduka, kandi RPF nayo igenda ihinduka uko bikwiye. Hari abato bari hano benshi, bari nabo benshi cyane, sinzi, ariko ni benshi. RPF yabayeho bataravuka, ndetse urugamba rwashingiye kuri